Mtoza Mashami mumaze icyumweru kirenga hano mu myiteguro yo gushaka itike igikombe cya Afrika contre Mozambique na Cameroon. Icyumweru mumaze mu mwiherero muhagaze gute? Ya ngira ngo icyumweru tumazemo mwiherero iki ni icyumweru cya kabiri dutangiye. Icyumweru cya mbere birumvikana kwari kureba uko abakinnyi bahagaze nyuma y'igihe kinini cyane tutari kumwe kandi nabo badakora hirya no hino bari bari. So cyari icyumweru cyo kugira ngo dukore cyane cyane kuri condition physique ndetse no kugarura imbaraga z'umubiri. Uburyo navuga ko tutangiye indi fase na none yo ya nyuma yo kwinjira mu mayeri y'umukino, uburyo tuzakina se, ariko na none cyane cyane dukoresheje umupira kuko imbaraga biragaragara ko imbaraga zimaze kugaruka, nubwo wenda bitarabijana ku ijana, ubisigaye rero no kugira ngo dukore kubisigaye by'uko tuzakina, ni bande bazakina mbere yuko tugera ku mukino nyirizina. Ariko uko bameze ngira ngo biratanga icyizere, urabona ko imbaraga zimaze kugaruka. Ni cyumweru ugiye gutangira kwakiramo abakinnyi bakina hanze y'u Rwanda, biraza kugufasha iki muri preparation yawe? No, biradufasha kongera ku of course gushyira hamwe groupe kuko urumva ko ni team A ntago ari chan team, ariko nubwo rwose abo dufite kenshi abenshi cyane hano ari abacan, ariko nitubona n'izo zindi mbaraga ziturutse hanze nazo ngira ngo ni indi boost kuri morale y'abakinnyi dufite, kandi n'abazaza ndizera ko hari ibyo byinshi bazatwongera kuri experience ndetse na level bamaze kugeraho hirya no hino baturuka. Kocho watubwira ku mvune ya Kimenyi ndetse no kurekipera Rwabugiri n'ubuzima muri rusange rw'abandi bakinnyi? Birumvikana iyo umukinnyi amaze igihe adakina nanone mu myitozo nk'iyi y'imbaraga, birumvikana ko ni ibintu tuba twiteze nubwo tuba tutabyifuza, ariko biraza igihe bishatse. Ive rero ngira ngo yabaye victime wabyo kuko yakoze movement mbi hanyuma aza kugira aza overstretching ivi rye, ngira ngo ntabwo tumufite kugeza kuri uyu munsi, ariko ikiza kirimo ni uko yakorewe MRI bagasanga nta kibazo kirimo gikomeye cyane ku buryo yabagwa, igisigaye gusa ni ugukurikiranwa n'abaganga akaruhuka bihagije kugira ngo yongere asubirane. Umari nawe kibeho cyo kimwe n'abandi, ntabwo yakinaga birumvikana, yaritoza ku giti cye, ariko kuva ku munsi w'ejo arimo gukorana n'abandi kandi urabona ko ntabwo bamusize cyane, ngira ngo nabyo ni byiza ko tumufite ko yaje covering up muri absence ya Eve. N'umwuka muri camp nabyo birumvikana, umwuka mwiza, abakinnyi bari kumwe benshi bari kumwe muri chan, ngira ngo umwuka ni mwiza muri rusange. Oh!